Hello, mumeze mute? Ndagusuhuje cyane aho uri hose, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze y'u Rwanda. Aho uri hose ndagusuhuje cyane kandi nguhaye ikaze kuri Stati Visho. Ubaye dukurikiranye bwa mbere, reka nkwibutse gukanda iyo subscribe yo munsi ya video ndetse ukande n'iyo like na comment tubwire uko bimeze kugira ngo ujye urushaho kubona ibiganiro byacu. Nguhaye ikaze mu kiganiro. Nguhaye ikaze kuri Estate Vision. Uyu munsi rero tugiye kuganira, ngufite topic nziza. Ngiye kubwira ibintu by'ukuri cyangwa se abakobwa bane mu by'ukuri bazahora baguca inyuma. So mu by'ukuri ntabwo nkubwiye ngo abakobwa bose uhite ubanga, ahubwo ni byiza ko ubanza mu by'ukuri gufungura amaso ndetse gufungura mind, ukabanza ukareba mu by'ukuri iyi myitwarire ngiye kukubwira cyangwa se imico y'abakobwa, uko ugomba kuyirindira kure kugira ngo ubuzima bwawe mu by'ukuri butazangirika cyangwa se ukaba wanababara. So rero ni byiza niba uri umusore mu by'ukuri kumva aba bakobwa. Ngiye kukubwira abakobwa bane bashobora kuzaguca inyuma, ni byiza ko ubirinda. Gusa ntabwo nkubwiye ngo ubange ngo wange abakobwa, ahubwo ugomba nyine kubanza kugenzura neza ukamenya umukobwa mu by'ukuri muri kumwe, ukareba imyitwarire, ukabona imico ye, wabona ari sawa tsoke mugakomezanya, wabona nabwo atari byiza ukaba wamureka hakiri kare. So niyo mpamvu rero naguteguriye video kugira ngo mu by'ukuri igire ikintu yagufasha. Ngiye kuba nakubwira abakobwa bane bazahora baguca inyuma. Se ni abahe bakobwa mu by'ukuri bashobora kuguca inyuma? So nibo ngiye kukubwira uyu munsi. Umukobwa wa mbere ushobora kuguca inyuma, akenshi burya umukobwa utanyurwa. So niba uri umusore mu by'ukuri ukaba ukundana n'umukobwa ariko ugasanga mu by'ukuri ntanyurwa, ntanyurwa nyine n'uko umeze, ntanyurwa n'uko umeze wowe, ahubwo ugasanga nyine arashaka ibindi birenze, arashaka ubundi bushobozi nyine burenze ubwo ufite, ukabona nyine ukabona ntabwo anyurwa nyine nibyo nk'uko umeze n'ibyo muha. Rero uwo mukobwa kenshi mu by'ukuri utanyurwa, umukobwa utishimira uko ameze ni wa mukobwa mu by'ukuri utazabushimishijwe na relationship murimo, cyangwa se utazabunyuzwe n'ibyo umukora cyangwa se n'ibyo muha, ahubwo uzahora usanga nyine kenshi afite ibyifuzo nyine, afite yifuza cyane mu by'ukuri, ararekera nyine iby'abandi. So cyangwa se ugasanga ati Mana we ngo wangira nk'iriya couple, ngo watugira nka bariya, watugira gutya na gutya nyine. Akenshi ugasanga yerekana kenshi nyine ko ibye nyine biri hasi, ugasanga nyine ntabwo anyuzwe, ntabwo anyuzwe n'uko mumeze, ntabwo ashimishijwe n'uko mumeze, ahubwo nyine akenshi kiba gikurikiye ni uko akenshi niba atanyurwa nyine ni uko mumeze n'ibyo mufite azaguca inyuma, nicyo kintu cyonyine kiba gisigaye. So rero no mu by'ukuri niba uri umusore ukabona ufite umukobwa mukundana mu by'ukuri, ugasanga ntabwo anyurwa n'urukundo rwanyu, ntabwo anyurwa n'urukundo umuha, ntabwo anyurwa n'uko umeze, uko muri relationship yanyu mumeze, ahubwo ugasanga nyine ugasanga arebaguzwa iby'abandi, ugasanga ibyo ashyira imbere nibyo avuga ati Mana biriya nibyo byiza, biriya nibyo bishimishije, twebwe wapi gutya na gutya. So rero umukobwa birya ni byiza ko umwitondera, ugafungura amaso yawe ukabanza ukareba mu by'ukuri neza, ukabona se uyu mukobwa mu by'ukuri bimeze bite. So ni byiza rero ko iyo ubibonye hakiri kare, ni byiza ko ubihagarika kuko uyu mukobwa ashobora kuzakubabaza. Rero umukobwa utanyurwa kenshi biba ari ikibazo. So niyo mugeze no mu rugo ugasanga ibyo umuhaye mu by'ukuri ntabwo bimushimishije, ntabwo bimuhagije, niho handi nyine usanga aguca inyuma. So undi mukobwa ugomba kwirinda mu buzima bwawe bwose, kenshi umukobwa witwara nk'umusingo, umukobwa witwara nk'aho adafite nyine adafite umukunzi, kandi mu by'ukuri murakundana, ugasanga yitwara nk'aho nta mukunzi afite, ugasanga aba yishyize imbere cyane ahantu hose, ugasanga aba yigize nk'aho mu by'ukuri mudakundana, nk'aho mutari kumwe mu rukundo. So rero umukobwa kenshi ugomba kumwirinda, kuko niyo mugira mu rugo gusa nyine uzasanga atari proud yawe cyangwa se mu by'ukuri adatewe ishema nawe. So ikindi, undi mukobwa wa gatatu mu by'ukuri ugomba kwirinda, ugomba kugendera kure, kuko
bitewe n'uko yitwa ashobora kuzaguca inyuma cyangwa ashobora kuzakubabaza ubuzima bwawe bwose. Mbere yuko tumugeraho, reka nkwibutse gukanda subscribe, kandi niyo like nibigeze kuri Star TV Show bwa mbere. Ni byiza mu by'ukuri ko wakanda ako ka subscribe, ukanda ako ka like, ndetse nyandukira no muri comment tubwire uko bimeze, utubwire uko wabonye video yacu. Biratunezeza cyane kandi biduha courage yo gukora cyane. Ndi mukobwa mu by'ukuri ushobora kuguca inyuma, umukobwa utaramenya, umukobwa utaramenya neza. So ahangaha rero mu by'ukuri niba uri umusore uba ugomba kwitonda cyane muri relationship. So rero niba uhuye n'umukobwa ntabwo ari byiza ko uhita umwizera. So umukobwa utaramenya neza ugomba kumwitondera, kuko nyine aba afite byinshi. Umukobwa utara open kuri wowe, umukobwa utakwereka mu by'ukuri uwo ari we, uwa nyawe, akwereke ababyeyi be, akwereke havuka hanyaho, akwereke nyine wenyine ubwe, akwiyereke wese mu by'ukuri. Umukobwa utashaka kukwereka abavandimwe mu muryango we, ndetse cyangwa se akwereke nyine we wa nyawe, akwibwire bigiye kure, kugirana umukobwa udashaka kwigaragaza nyine ngo umumenye neza inshuti ze, aho ugasanga nyine hari ibintu byinshi ari kugutsimba, ari kuguhisha. Mu by'ukuri buryo umukobwa ntabwo ugomba kumwizera. So umukobwa mu by'ukuri aba afite byinshi nyine aguhisha mu by'ukuri. So rero umuntu uba uguhisha ibintu byinshi kandi uzi wowe ngo muri mu nzira imwe, aho ugasanga ibintu byinshi ari kuguhisha, ntabwo ari byiza ko umwizera, ntabwo ari byiza ko uwo muntu mu by'ukuri akomeza gukomezanya, kuko mu by'ukuri nyine hari ikimenyetso kigaragara ko hari byinshi aguhisha. So rero umuntu utabasha kukwereka uwo ari we, utabasha kuguprezenta muri famiye, utabasha kukwereka byinshi nyine bimwerekeyeho mu by'ukuri, uwo muntu ntabwo ari byiza ko ugomba kumwizera. So rero uwo muntu utinitonze neza, ushobora gusanga ari wa muntu ushobora no kuba yaguca inyuma cyangwa se akaba yanaguhemukira mu bundi buryo. Rero uwo mukobwa ntabwo ari byiza ko ugomba kumwizera. So undi mukobwa mu by'ukuri wanyuma ushobora kuguca inyuma cyangwa ushobora kubabaza ubuzima bwawe, umukobwa mu by'ukuri mbere yuko tumugeraho, nyaboneka niba uri kuri Star TV Show bwa mbere, kandi ya subscribe kandi na like kugira ngo urusheho kubona ibiganiro byacu igihe cyose twabya uploadinze, uzajya uba uwa mbere. Undi mukobwa wa kane ushobora kuba waguca inyuma cyangwa se waguhemukira, umukobwa kenshi ufata. So ahangaha mu by'ukuri unyumve neza. So niba mu by'ukuri uri umusore ukabona umukobwa mu by'ukuri arafata, ukabona abirimo nta mwanzuro nyine, ntabwo azi gufata umwanzuro neza, ejo ugasanga arakubwiye ngo nyine ugasanga murakundana, ejo akubwiye ngo mbivuyemo, cyangwa se ejo ugasanga ugasanga ari kumwe n'undi muntu nyine ntuzi, mu by'ukuri ntuzi uko bimeze, ugasanga afata hirya no hino nyine yiruka cyane mu basore. Rero uwo mukobwa mu by'ukuri ugomba kumwirinda. Umukobwa nyine turafata decision neza ngo amenye ngo ari muri relationship imwe yanze cyangwa se relationship yakunze. So rero uwo mukobwa mu by'ukuri uba ugomba kumwirinda. Umukobwa uta making a decision imwe ngo akundane n'umuntu ugasanga umukobwa yiruka mu basore benshi, uwo mukobwa ugomba kumwirinda hakiri kare, kuko ukomezanyije nawe so ashobora kwangiriza ubuzima bwawe. Rero ni byiza ko umwirinda hakiri kare, kuko bikomeje gutya ashobora kwangiriza ubuzima cyangwa se akanakubabaza cyangwa se akanaguca n'inyuma. So rero ni byiza ko umukobwa umeze gutyo, ufite imyitwarire imeze ityo, umwirindira kure kugira ngo mu by'ukuri urinde amagara ye cyangwa se urinde ubuzima bwawe. So ni byiza rero ko bimenya kare, kuba wakishakira undi mukobwa ufite imyitwarire myiza, ufite imico myiza, kugira ngo mu by'ukuri ubuzima bwawe butababara cyangwa se bukaba bwahura n'ibindi bibazo. Reka ngushimire cyane mwe muri ibyo video yanjye, ukaba twatangira tukanasozana, wakoze cyane. Ubaye ari ubwa mbere ugeze kuri Star TV Show, kanda subscribe kandi na like, ndetse ukoresha kugira ubasha kubona ibiganiro byacu byose igihe twabya uploadinze. Ndabakunda cyane, Imana ikomeze ibandindire.